ureke itabi ureke ubusambanyi ureke ibiyobyabwenge ibintu byose ubundi se nta nubwo wanana mu n'ubundi ko ari hahandi bikaze utamwiki washifa Bitch yanjye ziriye bro. Ariko si koko wa musore uracyanywa urumogi. Simani n'igitabo bikora iki bro. Ajimenya ndiyoza. Uracyanywa urumogi. Mugisibyo ngibyo kubundi bwe. Ijambo ry'Imana ziko rivuga ngo mwankozi zibi bimwe muzabona ishyano. Muzi zibi ninde? Ibyo ukora nibizima se? Bise byanditseho ko ndi gukora ibintu. Ibyo ukora nibizima. Byanditseho ko ndi gukora ibintu bibi. Waretse ibyo bitabi ugakizwa. Waretse itabi ugakizwa. Ahubwo mbuzi mecha nta mecha wagendanye se bro. Haje nara Yesu. Waretse itabi ugakizwa. Kandi bamuzi mecha yanjye bro. Ikimoco se niba ari ikimoco ni iki? Ibiriti bro. Ibiriti yanjye nayo. Ibiriti se hano urate ugiye guteka. Wapi mahani nayo igiye kugatamo nyine kujya banze ndebe ko ibintu. Waretse itabi ugakizwa. Si ibintu byo gukizwa. Ibintu byo gukizwa bitera umwaka. Sibyo nimba utarunabizi ngiye narakijijwe mbona ibintu birimo biraza ari bigeragezo byatari byatanje ibigeragezo uburi gucurwa ntabwo biguhitana ahubwo no gucurwa kugira ngo inkamba zigushiremo wakira agakiza kuwiteka akiza kuwiteka se gakuraga wakijijwe ngiye narakijijwe ndanabatizwa ntangije hanyuma uyikirizwa mu itabi icyo ngibyo naje kugagarukaho nyuma nyine nabonye ibintu byo kuba mu bintu byanyu nyine mani biba ari danje ntago ari ibyacu sanga uwiteka kandi reka mubwire yimba mbona ibyo bintu nuranambwiye ibintu by'umwaka byahadi ibintu by'imyaka urumva ye nimba umuntu akijijwe akagenda ahura n'ubuntu budasobanutse nyine bw'imitego gusa bro ntabwo icyo gihe ntabwo ubukijijwe ahubwo uwakijijwe udakijijwe wakijijwe ukagumya ukanywa itabi wapi mani umuntu aba yarakijijwe ahubwo akabona nyine nta mirongo ahubwo hanyuma se ibintu byo biguha imirongo ibi mirongo uko bituma mu mutwe wanjye numva ibintu ari fresh bro nturya ntunywa ahubwo ucanira ibitabi nta kintu bitwaye imana kandi reka mubwire imana mu izina rya Yesu uzareka itabi salamu waji shambani mu imani nongeye guhura na za myakumari zanika z'abapasiteri zibazongeye kunkurira ishyaka yongeye kumbwira bya bintu bijyanye no gukizwa ngo nongere ngarukire wa mugabo ngo bita ngo nimba ari Yesu nimba ari biki wamaye nanje nyine kugushonesha ngo numvire akantu k'akanama wangira uko ndabona imihanda bitandukanye ese ubwo ngubwo ubundi wowe ngiye rero birananyibera cyitabi ntago nariretse ubundi niba bakubwira ngo ukizwe kuki wowe udakizwe ibintu byo gukizwa kandi nawe nyumvira nawe utaniye nabo si ibintu byo gukizwa uyu ibintu by'imirongo umuntu agenda ahura nabyo ase urabona reba ukuntu nsigaye ndi umusirimu naguze telefone nziza ngura imyenda myiza dore nsigaye ndi umuntu w'umupatro nk'ubu nari negereje umumabuja ngo azantwara nkuri hano ku muhanda wakijijwe ukareka ibintu by'ibitabi ibingibi uri muranywa bizakungura imyenda myiza imase inkweto nziza reba ingofero reba ubwo buraho usa n'imbobo wakijijwe mani bino bintu bituma umutwe nuri sinakwizi ko bituma nyine umutwe wumva umeze fresh bro
use ko nabiretse narasaze reba ukuntu nabyibushye ariko wabanje kuzahara mani. narazaye nyine ndabanza ndazara ariko ubu narariyemeze neza ibiryo biri kwiyakira mu mubiri ndi kubyakira neza. Nizo iboro ndabirika nkuri kimani. Ninde umuntu wagutwara usuri cyose nk'imbogo reba ukuntu usa yashaka karurira uzi ko mu bintu bituma umera gutyo n'itabi ririmo ahubwo ndumva n'inzoga zimeze nta nisi bari kunywa nibi. toka urabona atari akaji nari ndimo ninywera wakishijwe ukareka ubuvugo inama ku cyumwindutse gutyo. njye ntabwo nakugira inama yo gukomeza kunywa itabi n'inzoga uzabaza use naba ndi umukunda gihugu cyangwa naba nyanga komeza we toka ushaka nudakizwa njye ntabwo tuzongera kuba inshuti. Mani nawe umaze kwigira ibintu by'uburenga mani bidafite 12 warungu usi none ndahungira nuko nyine ubugikoze katinga izimya imyaka mba ndimo ndahura nayo urambona irangigera y'urutwa gusa nta n'isoni kandi twarajyaga tunagacuma tugasangira wese kandi byagenze bite? salama mbe Salama. yewana mani ubu ngubu mbamo n'ibintu bya danje by'imirongo bidafite 12 nakomeje kura mu birambira ngo kizwa ngo ngize uwisi ngo kizwa ngo ngize uwisi ngo kizwa none byongeye niniga twasangiraga iburi kabisa nagize irangije ambira ngo kizwa ngo yarakijijwe mani ngubu nyine biba byanshanze kabisa ubu ngubu ewa gukizwa rero ni byiza nimba buri wese ari kukubwira ngo kizwa gukizwa bifite igihugu akamaro kandi nawe byakugirira akamaro. nawe utanira ntama mwese murimo murangira naryo baravanga katavuzwe n'umwe ngo kaba karimo ari mama ugakurikiza inyigisho abantu bari kuguha buri wese ari kukubwira ngo kizwa rero ureke itabi ureke ubusambanyi ureke ibiyobyabwenge ibintu byose ubundi se nta nubwo wanana mu n'ubundi ko ari hahandi bikagira utamiki kwashi fasta wallahi izina rya Yesu nawe wakiri umwami Yesu n'umukiza nanjye niko nari imeze nanywaga ibiyobyabwenge kandi koko ndabizi twajyaga duhurira mu mubizi ducoma ariko si iyo mugeze muri uwo mugabo nyine ngiye nigeze kumugeraho kubera nyine ibintu by'imirongo by'ibigerageza mpita nkatira ndajugunya sinzi nimba wandabura nyine ukambwira ukuntu muri iyi minsi bisigaye bihagaze avuga noneho njenje ewana ibintu nkanabivamo bro. ushobora kuba warahuye n'abadakijijwe neza ariko njyewe uzaze nkujyane bagusengera ahantu uzahava wakijijwe. nanjye nyizwe nakira umwami Yesu n'umukiza ewana nabonye umujama twanywanaga ibaba ndavuga ati yarahindutse asigaye yambara udukweto tunyomoye dusa neza n'imyenda yatanje ariko nyine nanjye ngomba kureka bana kabisa ubu nayemo inama yatanje ahubwo ngomba kujya kureba pasiteri nkanamushimira ahubwo ibintu by'ibitabi ngomba no kubireka tugomba gukizwa kandi asante kabisa ubu ngubu bwose n'ibintu byatanje by'imirongo ifatika Kakana manifizo na gahima turashima cyane